ariko reka ngubwire nimba ushaka ko tubana mu mahoro ntuzongere kuza kunkangura saa cyenda z'ijoro se nibyo uri kuvuga ahubwo buriya imana wakize nuko nari nibagiye ikoti nkumva imbeho iramfashe ubu niba uramba nagufata nkakujyana hariya muri kiriya kibuga uri kumva neza warangiza ukahava nka saa kumi n'imwe nibura waba wamenye kubaha n'ibikoma byose byamaze kugushira mu tugeze hano nkubwira ko ubu ngubu ngiye hehe aho nakubwiye nyine mu rugo iwanyu ugira umve uva ahangaha atazavuga ngo njyewe ndambana nawe bose agahinda kuma ubu uri murangira se ngo ngende nabese ndaguma aha nawe nagusiga hano mu nzu genera ubu uri murangira seti seti ya karame ngwino hano mubwire ariko se nawe urakabije rwose kugira umwana ndebera nk'aya makara arahanga ntubona kandi n'imbere y'umuryango ko ikibazo ufite ni iki reba ukuntu hano hantu hasi reka nkubwire aya makara nayazimirije hano ngiye gukubura aha rero ntabwo ariho bazimiriza amakara amakara bayazimiriza hariya byamara kumuka bakabira bakakira ku mbabura bagatunganya uyu mwanda rwose urakabije ahandi haba ntabwo tutasugira umwanda umeze uku nguku ukumva aho kugira ngo witwe n'umwanda ufite amaboko wo kubikora hasi bavuga ko bikora neza tukajya tubyira ubu se amakara n'umwe icyo ntabwo ari cyo nguhamagara rero mbi kintu nguhamagara hariya mfite agakanzu n'agapantaro nyine nagira ngo mbimfure hari ahantu nshaka kujya si byo ndi kubona hariho n'ikirere kimeze nabi basigaye ko byakunda agakanzu n'agapantaro gutunganya ifunguro rya saa sita nirangiza guteka ndaza kutugufurira nta kibazo ubu se urabona hataba hamaze gutya ntabwo se watufurira utetse ugiye guteka ibintu bigoye ku buryo uri bubihishe wicaye imbere y'imbabura utari muhaguruka ukungabura ubu se hari imyenda yawe n'ibiryo barashyira mu gifu ubwo icyakagombye gukorwa mbere ni iki ntukavuga amagambo menshi ariko buriya ntabwo nkunda igihugu gifite amagambo menshi none ibintu ugiye none se tuvuge ko uzajya uba utetse ukicara ku mbabura ibiryo bikamara gutya ukabona gukora undi muri gusa akazi ka hano muri urugo urabona akazi ajya gakorwa cyane wenda ibyo ngiye guteka si binyemerera kubona akanya ko kuba najya gufura ikiri imbere ni uko uri buyimfurire nta kibazo ariko reka nkubwire nimba ushaka ko tubana mu mahoro ntuzongere kuza kunkangura saa cyenda z'ijoro se nibyo uri kuvuga ahubwo buriya imana wakize nuko nari nibagiye ikoti nkumva imbeho iramfashe ubu niba uramba nagufata nkakujyana hariya muri kiriya kibuga uri kumva neza warangiza ukahava nka saa kumi n'imwe nibura waba wamenye kubaha n'ibikoma byose byamaze kugushira mu mutwe kubera ko nkuriya muntu ufite agasuzuguro reka nkubwire kandi ntugire ngo uno munsi byarangiye wabyumvise igihe utumva yuko ugomba guca bugufi umuntu yagusubiza ijya mukamenya ijambo ugomba kumusubiza apana kuvuga ukanga umuntu cyangwa ufite imvugo nyandagazi mu kanwa kawe ntabwo ngiye rwose nzigera ndeka icyo nagambiriye gukora urumva icyo uzakora cyose yewe senti undenzeho se mubiki mukora ko mbona nta kintu na kimwe undenze ni wowe ubizi ufite ipeta se ntabyo naringize ngo wowe dufite inyenyeri none ndabona uri n'umuntu usanzwe uzarigira mu kazi ko mu rugo nukora akazi neza wenda ukajya uteka neza hano mu rugo wenda ukakora imirimo pana uno mwanda ubona hano wenda ipeta uzarigira n'ahandi uzajya uzabashe gukora akazi kawe neza wumva se ko wabimenye iryo peta rero iryo peta wenda ubwo nibyo akazi ko mu rugo ariko ipeta ntabwo ari iryo gukanga abantu ubu se ndagukanze oya uravuze ngo urarenze ahubwo niyo mba mbashaka kumva nareba ikintu urenzeho nkakireba nkakibura yego komanda akazi ko mu rugo naranumiwe rwose oya tujye tubana mu mahoro si tujye twumvikana twese se ntituri abakobwa ntabwo njye nawe twabana duhanganye si byo ndabizi ko tutagomba guhangana ntabwo tugomba guhangana ibintu byo guhangana rero buriya nta nubwo ari byiza ntibyo kuvuga ngo urarenze ushaka kuvuga ngo urarenze ugasanga hari undi ukurenze si byo umuntu wese afite uko ateye ntuzumve ko wenda cyangwa ukumva ko wenda nk'ibintu waba ukora ugomba kubizana ukabangamira abantu usa buriya ibi rero ibintu umwana yikora ari iwabo si byo bitandukanye n'ibyo akora ageze mu gasozi wabyumvise ushobora kuba uri iwanyu ukaryama ukabyuka saa mbiri ariko uri iwawe ntabwo waryama ngo ubyuke saa mbiri kandi akazi kaba ntikaba ntagutegereje
ukeneye kugakora bijatse kugako none se ubuzaje gukora ahantu mwigira nk'umwana wa ibyo umwana wa igira nawe umwana ngomba kwigira nk'umwana wa none se mba naje kubigisimba cyangwa mba naje kugira mu bigisimba waje kumwana mu rugo ariko bitavuze yuko ugomba kwica akazi ka kwica akazi ka kuze nyungura cyangwa kwigira nk'umwana mu rugo none se akazi kaba karakuri azira saa 9 abandi nabo batangirira akazi zira saa 9 bura hari cyatumye cyaha kukubyuza kukubyutsa saa 9 wabyumvise kandi nakubwiye ngo ntabwo cyarangiye umeze nk'umuntu ufunga mu mutwe reka nkubwire buriya iki utazi mu gitondo wankanga usanga ndasinziriye ariko hari igihe uzankangura noneho nkakamuka nkangutse ariko ntukavuge ntukavuge usongoze imbere wange uvuga neza ntabwo uzi kuvuga neza tanga iminwa yawe ntabwo bikureba bazi yawe nimba waba ufite ikibazo niyo ndi kumva uyu yajya uvuga neza umuntu w'umukobwa avuga neza ntagavuga uko nguwo nta kibazo uzankangukanye njye ntabwo bafite nanjye ntabwo nanjye rege icyo nshaka ni ukukanguka ukareka guhora usinzi icyo nshaka ni ukukanguka ukamenya ubwenge ubu se urukunde bugasanga agenda asinziriye nyine nanjye ndashaka kukangura ntabwo uri kumva sibyo ndimo ndakubwira ngaho genda ujye mu kazi kawe nicyo nakubwira umva kandi guteka nimba n'akayandaza jya mu kazi kawe ujye gukora akazi kandi ukubere ari amakara uyu ni umwanda rero dore umaze kurya uramwenyura hanze tugirebanze nyumve buriya turiya ni utuntu uba wasigiye ariko ubundi ugira n'urudiri uburiya bose warya ibiryo bingana gutya kujya usigira utuntu maze kungana ni kurya namaze none se kubaho si ukurya urabura kurya bike kugira ngo wiyumvira ngo ndarya bike uri n'umwana kugira ngo ejo uzabone n'ibindi uteye inzara genera iyo uyikoye pasekare nta nzara nguteye uri umugome nta nubwo narenze kuri umugome gutyo jyewe umva mu tuzi tutahaza n'uruhinja rutangiye kurya naguhaye none utangiye kurya wampaye kizakurira mu metero wawe uragaye koko sikewe ubwo nturiye nawe mfasha basi njye tugeze hano nkubwira ko ubu ngubu ngiye hehe aho nakubwiye nyine mu rugo iwanyu ugira umve uva ahangaha atazavuga ngo njyewe ndambana nawe rwose agahinda ndi kumva ko ntanaryamana wita kuma wita ako jenda uba uri muri angana se ngo ngende ntabese ndaguma aha nawe nagusiga hano mu nzu jenda uba uri muri angana ubu se hano bavuga waciye muri kositara waciye mu idirishya muri iki mwese jenda wafunze ukamfungira na mibere mibere ukora iki usigara ukora iki basi ndasigara ndaniryamye uzi n'ibitotsi ndaniryamye ok ubu niba ugiye kuryama umbwire mfunge twese turyame ubwo ngaho nyumira bwabujije bwawe ubwo turamufashije cyawe ndakubwiye ngo nturaburyamye se mwese ubwo uramufashije urabuvuye mu rugo kuryama niba ushaka ko njye iwanyu rero urashaka aho ugiye njyewe mwese urabona nabiba ubu bose ayiguka hano aravuga ngo iki hari no arakomanga buri umufungurire sawa nagiye he wagiye he ase wa mugari none se ubundi naza hafunze n'umufunguro hafunze nyine ngiye ndagerageza uburyo bwose nihuta nkagira vuba nushaka nimba ushaka umere nka babandi bagenda ku rutaro jenera ntaze ngakubure njyewe ntabwo yambura ndagenda kugenda iwanyaregana buriya ndisanga mukecuru nta kibazo turahubanye murahuba ndabiyobewe se ahubanye rwose kugenda nkicara muri salo na raki nta kibazo cye bariya bose iwanyu ariko jenera dusubira inyuma nawe uri umugoti mubigenze gute jenera watwihishe ubu se nese ndi kugaragara imbere yawe koko mukorera byiza yagenda ngo byiza byiza nyine hari igihe icyiza kimwe hariya kigira gute ariko nawe watwihishe ibyo ntabwo njye nari ndi mu kazi ariko wari uri mu kazi ndabyumva ariko twese twaranaguhemba agasaba amafaranga ariko umenya ushobora no kuba uzuba ku isaha ubwira ngo mfite amafaranga ukajya aho ubuse none waze no kunkomeraho basi ngo niyishyurire inzu nkomereho jenera reka nkubwire nta kibazo reka nemere ngende kuko afite aho n'amayinite mpamagare soso so yawe we ndetse reka soso no guhamagara umuvandimwe soso uramuhamagara ugiye kumubaza ibiki ngaho banza unyumve mbaze mu mbese soso uramuhamagarira hehe uramuhamagarira hehe
ndamuhamagarira mu muhanda ubwo nugiye kumwiteza mwiteza utaragira ni wanyu sose nuko oya hari utuntu nasize mu rugo ndashaka katumere wowe wagize gutyo aramugati ndakwiyamye nta naho tuzongera guhurira ako nukanza ari ibigambo nk'ibyo ngibyo ngende hamagara sose hari ikintu cyangwa kumubwira urumva ibintu ndaje nasize mu rugo arabimerese wumvise ubyo nta kandi ntago turahurira ahantu ahantu wamubwiye ngo iki ndakwisabye usibaga mu by'abavandimwe n'undi umva kuri iyi muntu cyakwivaga mu by'abavandimwe ni nko ushaka kwivanga mu by'umugore n'umugabo siko ukuntu wazaba kwita kwagura mu kwita kwagura njye na Gayeri witone nawe ni umuvandimwe wanjye twose rimwe umva subire mwansa rimwe se ninjye yakugira inama yo kugenda ngo ibyo ntago bikureba wumvise mfite impamvu nabivuze kandi nawe arayizi none se ubungubu ntabimubwira ntago atwite na Gayeri umuntu wese ahubwo buriya wamugiriye neza kuko mwese bamwibaze batatu noneho kururu wa mbere wa kano bobosheshe aho hose ntago ari wose buriya ndanduye na gira buriya sose uzangati ngurira akantu akakugurira wowe akangurira se kubera iki kuko wamukijije gusorwa hano hakubundi byo burimo ni ibiki byumvana hamagambo wumvise nimbuze ubwenge nkugira inama ntuzigere n'umunsi niyo yaba atagiye mutore ntuzigere bivanga mu by'abafandimwe cyangwa wivange mu by'umugore n'umugabo wawe ni akazi kawe bazaguvuna umugore n'umugabo ni noneho shiri wawe arihera ashirira amenyo ntukambaze ubusa nta nubwo muherukana kandi uzagenda umubaze murumuna wiwe wumvise ntuzambaze ubusa rero ibyo sumbaza ni ibiki shiri wawe arihera arariha ibyo atariye se cyumba sari kubura aho yagendeye noneho mushiha ufite niba mfite namaze uwo wari ufite muri kumwe iyo umuntu akubajije ubusa umusubiza ubundi uramaze ikizu ndimo nishashe wagira ngo ni inturo iri kwishakishaje nawe mushiri wawe iwanyu ari kureka kugera genda gira vuba nyine ko hano nsize mpamara ubu turahurira hano kuko kuzerera ntabwo mbishobora ntabwo bishobora ntabwo njya mbishobora nyine komeza ugiye mbabari rubambuka rwose ugira arangutse se wangera ngo nagira gute wangera gute nuse ko kuko cora icyuje cyane mbabari ragenda menye tazi no gufunga ko je nazi ko wani waturutse ari kure koko sha mba mu bwire wangera asti sohoka no kanza no mukota ande ndo bantu mukenana kuvu reka no umuntu yewe sekatora zo sanze ko